Imfatiro zishenwe umukiranutsi yakora iki umuntu wese ukunda imana yaceceka te akarebera kandi by'imana byagabwe igitero akarebera kandi by'imana byagabwe igitero ubutumwa bwiza bwa Yesu kubanditswe na Yohana mvuge Mvunyi nitwa Mvunyi Mvunyi Yohani batisita ngaba nkomoka mu itoro rya kabere itoro rimwe rinini muzi namwe ufite abizera bashikamye kandi iryo torero nk'uko mubizi ngira ngo mwabibonye amakuru yaryo ryabyaye igihande kigizwe n'abantu barindwi ariko ubu twatwungutse undi wa munane ubwo rukumva ko ni itorero rishikamye kandi rifite imbaraga izina ry'Imana rihabwa icyubahiro ubwo rero tukaba tugiye kwiga ijambo ry'Imana wenda ibindi turabivuga nyuma tugiye kureba muri Yohana igice cyawe cya mbere ku murongo waho wa mbere ubutumwa dutwaye ni ubutumwa bukomoka mu byanditswe byera ariyo Bibiliya yera tugomba gukoresha Bibiliya muri iki gihe cyacu giheruka Yohana igice cyawe cya mbere umurongo wa mbere hari amagambo avuga ngo Yesu Kristo ariwe jambo ry'Imana ahinduka umuntu mbere na mbere hariho jambo yahoranye n'Imana kandi jambo yari Imana uyahoranye n'Imana mbere na mbere ibintu byose niwe wabiremye ndetse mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nawe muri we harimo ubugingo kandi ubwo bugingo bwari umuco w'abantu uwo muco uvira mu mwijima ariko umwijima ntiwawumenya ni ukuvuga ko ijambo ry'Imana nk'uko tubizi Yesu Kristo ubundi niwe jambo ry'Imana igihe tubumbuye Bibiliya dusoma iri jambo tuba tuvugana n'Imana kuko Yesu niwe jambo iryo jambo ni ryande ni ryase ariwe mana ishobora byose noneho rero ahanga ubutumwa dutwaye muzi ko turi abagorozi ahangaha turareba hariya muri Yohana n'ubundi turi ku gice cyawo cya mbere ku murongo wa 19 mwibuke ko iyo abayuda igihe babazaga Yohana baramubajije bati witwa nde abayuda basobanuza Yohana umubatiza uwari we ibi nibyo Yohana yahamije ubwo abayuda bamutumagaho abatambyi n'abarewi bavanwe Yerusalemu no kumubaza bati urinde nuko ntiyabahisha ukuri ahubwo araberurira ati sinje Kristo nuko baramubaza bati tubwire uri Eliya nawe ati sindiwe bati uri wa muhanuzi arabasubiza ati oya baramubaza bati none se urinde ngo dutume ngo dusubize abadutumye wowe wiyita nde ati ndi ijwi ry'urangurira mu butayu ngo nimugorore inzira y'Uwiteka nk'uko umuhanuzi Yesaya yabivuze ahangaha turi abagorozi ubugorozi bwacu buboneka mu byanditswe byera kandi aho dukorera ni nk'aho Yohana yakoreye sibyo aha niko biri kandi umuhanuzi muziko naho turaje muri ayo masomo umuziko Yesaya yari yabihanuye kera nk'uko biboneka n'ubundi muri Yesaya igice cya 40 umurongo wa gatatu ku bantu bafite Bibiliya mudusomere uwo murongo Yesaya 40 umurongo wa gatatu kuko turebe ese Yohana ibyo avuze ahari ko Yesaya yabihanuye ni by'ukuri soma Yesaya 40 umurongo wa gatatu turebe ko ibyo Yohana ahamije ko umuhanuzi yarabihanuye kera mu isezerano rya kera kwa iko biri umurongo wa gatatu Yesaya 40 umurongo wa gatatu haranditswe ngo nimwumve ijwi ry'urangurura ngo nimutunganirize Uwiteka inzira mu butayu mugororere Imana yacu inzira nyabagendwa mu kidaturwa amen izina ry'Imana rihabwa icyubahiro uyu Yohana ntavuze ukuri ubugorozi rero bugomba ngo ibyanditswe byera bigomba gusubizwa iby'umwuka bigomba gusubizwa n'ubundi babikoresheje iby'umwuka bindi niko ibyanditswe bitubwira aha rero twebwe ubugorozi n'ubundi ngo tugomba kuba dufite urufatiro aho tugomba kuba twubatse
ntabwo ari ibintu bipfuye kuba nk'uko bamwe bagenda bahimbahimba ibintu ahubwo tugiye kureba mu bafite tugiye kureba hariya muturamburire muri mu Befeso igice cyayo cya kabiri ku murongo wa 22 kugeza 22 Abefeso igice cya kabiri ku murongo wa 22 katuhasome twahageze hari amagambo avuga ngo kuko mwubatswe ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi ariko Kristo Yesu niwe buye rukomeza imfuruka muri we inzu yose iteranijwe neza irakura ngo ibe urusengero rwera mu mwami Yesu muri we namwe murubakanwa kugira ngo mube inzu yo kubabwamo n'Imana mu mwuka zina ry'Imana ihabwa icyubahiro ni ukuvuga ko twubatswe ku rufatiro rw'intumwa n'iki ntabwo turi guhimba ni ibintu byanditse mu byanditswe byera kandi nk'uko twabibonye iyo turi kumwe tuba twabaye urusengero sibyo Uw'Imana iri hagati na Yesu yarabivuze ngo haba 2 na 3 bateraniye mba ndi hagati yabo ariko twe turenzabo ni ukuvuga rero yuko dufite urufatiro undi nadusomere noneho mu Bakorinto igice cyawo cya 3 umurongo wa 10 igice cyawo cya 3 n'urwa mbere Abakorinto igice cyawo cya 3 umurongo wa 10 ageze 13 aranditse ngo nk'uko ubuntu bw'Imana nahawe bungana nashyizeho urufatiro nk'umwubakisha mukuru w'ubwenge undi yubakaho ariko umuntu wese yirinde uko yubakaho kuko nta rundi rufatiro umuntu abasha gushyiraho keretse urwashyizweho ari rwo Yesu Kristo ariko umuntu niyubaka kuri urwo rufatiro izahabu cyangwa ifeza cyangwa amabuye y'igiciro cyinshi cyangwa ibiti cyangwa ibyatsi cyangwa ibikenyeri umurimo w'umuntu wese uzerekanwa urya munsi niwo uzawerekana kuko uzahishuzwa umuriro akaba ari wo kandi uzagerageza umurimo w'umuntu wese umurimo w'umuntu uwo yubatse kuri urwo rufatiro nugumaho azahabwa ingororano ariko umurimo w'umuntu nusha azabura inyungu nyamara ubwe azakizwa ari nk'ukuwe mu muriro izina ry'Imana yabwa icyubahiro mwumvishe ko ngo nta rundi rufatiro rwasizweho uretse nde Yesu Kristo ni ukuvuga ko abandi bose bafite ukundi kuntu bise ibyerekeranye no kuvuga ubutumwa abubatse kubikenyera abantu bagomba kubaka ku ijambo ry'Imana bakaba barisobanukiwe bakamenya ko ijambo ry'Imana ari we Yesu Kristo twabonye ko Yesu Kristo ari we waremye ibyaremwe byose kandi iyo tuvugana na Yesu tuba tuvugana n'Imana kuko igihe abayuda bamubazaga ngo twereke data wa twese yarabashubije ati umbonye wabonye Imana ni ukuvuga ko ahangaha kandi nk'uko twabibwiwe nubundi reka turebe hano mu gitabo cy'umubwiriza iby'Imana ntago bihinduka umubwiriza igice cyawo cya 3 ku murongo waho wa 14 kugeza 15 hari amagambo avuga ngo nzi yuko icyo Imana ikora cyose kizahoraho iteka ryose ntibishoboka kucyongeraho cyangwa kukigabanyaho kandi Imana yakiremeye kugira ngo abantu bayubahe ikiriho cyahozeho na kera kandi kizabaho cyahozeho uhereye kera kandi Imana yongera kugarura ibyakuweho izina ry'Imana ihabwa icyubahiro ntabwo Imana ihinduka iby'Imana bizahoraho iteka ryose abantu rero bibwira ko ahari hari aho bagenda bahindagura ibyanditswe byera abo baribesha kuko Imana yo ntabwo yigeze na rimwe ihindura ibyanditswe byera ahangaha rero tugiye kureba amagambo aboneka hano ariyo tugiye gusorezaho mu mwuka w'ubuhanuzi aboneka hano kuri tugiye kureba hano mu ntambara ikomeye ku bafite intambara ikomeye ntoya ku page yaho y'ijana na 46
ijana na mirongo ine na gatandatu hari amagambo avuga ko ijambo ry'Imana n'ubundi rizakomeza kuba uko riri page ijana na mirongo ine na gatandatu ijambo ry'Imana rizakomeza kuba uko riri hari amagambo avuga ngo nta nyigisho yakwitwa iy'ukuri mu gihe inyuranya n'ijambo ry'Imana Imana ibuzanya inyigisho y'ubundi bwoko ubwo ari bwo bwose umurongo wose wo mu byanditswe byera ugomba gusobanuzwa undi usobanutse neza kurutaho mu bintu byose bya ngombwa ku mukristo iki gitabo cera Bibiliya cyoroshe gusobanukirwa kandi kibereyeho kwirukana umwijima nuko rero kubw'ubuntu bw'Imana kwiyemeje gukomeza gukomera kubibwirizwa byonyine bitunganye by'ijambo ryayo nk'uko byanditswe mu isezerano rya kera no mu isezerano rishya tutagize icyo twongeraho gihabanye naryo iri jambo niryo kuri ryonyine niryo shingiro nyakuri ry'inyigisho zose n'ubuzima bwose kandi ntirishobora gutsindwa na gato cyangwa kutubesha umuntu wubaka kuri uru rufatiro azabasha gutsinda imbaraga zose zikuzimu mu gihe ibyo umuntu yirata byose bihagurukijwe kurirwanya bizatsindirwa imbere y'Imana kubera iyo mpamvu ntidushobora kwemera kwikorera umutwaro baduhatira kwikorera zina ry'Imana ihabwa icyubahiro niba umuntu akuzaniye inyigisho zitakomoka mu byanditswe byera kugira ngo arinde yagukorera uri kugwana nawe ngo uri gushaka ibindi bihamya by'iki niba umuntu yavuye ku ijambo ry'Imana yahavuye ari kuza kugukorera umutwaro wo gushidikanya ibyo wasomye mu ijambo ry'Imana kubera iki kubw'iyo mpamvu ntidushobora kwemera kwikorera umutwaro baduhatira kugira gute ugomba kubareka bakawikorera bonyine wewe ufite ibyanditswe byera ufite Bibiliya n'umwuka w'ubuhanuzi nta yindi mpamvu n'imwe ugomba kongera gutega amatwi ibindi bintu sibyo twabyiwe neza yuko niba hanavutse n'ikibazo nk'uko tubizi hagati yawe nawe mufite Bibiliya n'umwuka w'ubuhanuzi muje muri Bibiliya ibakiranure sibyo none si mbira ubwenge bwanyu bwabageza kuki muje muri Bibiliya ibakiranure niba havutse imyizerere idatunganye nimusome ibyanditswe byera bibasobanurira inzira y'ukuri hano turasomye ngo iki gitabo biriye ngo cyoroshe kugira gute hari abantu rero bigize abahanga bo kumvisha abantu ngo burya ngo Bibiliya ngo irakomeye ntago Bibiliya ikomeye Bibiliya ikomereye abantu bashaka kutagenda nk'uko yabategetse sibyo nta mpamvu yo kuvuga ngo umuntu ngo ngo bibinga ibyanditswe byera ngo nta mayobera ngo birakomeye birakomeye se bikomeye bite utokora ubikomeye umuntu udashaka kubyumva kuko impamvu abantu benshi bakunda kutemera ubona badakunze gukoresha Bibiliya nuko igende batsinda itahura amayere bakoresheje Bibiliya rero ni igitabo cyiza gisobanutse umuntu atashobora kwirirwa agira avuga ko ibindi bintu noneho ahangaha n'ubundi muri aka gatabo n'ubundi ngifite page 181 page 181 y'aka gatabo k'intambara ikomeye buri aka gatabo ni keza mbere tukiri mu badiva baratubwiye ngo tuduhe abizera ngo naho twebwe ngo tuje turagura ibinini gusa nuko nje nabwiye ntabwo umuntu atanga igitabo atari yasoma agomba gusoma akamenya ibyo atanze ibyari noneho katwumva ko abagorozi ba mbere bakoraga muri aka gatabo aravuga ngo ihame rikuru abo bagorozi bagenderagaho ari naryo ryari ryarashyigikiwe n'abaridensi Yohani Husi Wicirifu Ruteri Rwingiri n'abandi bifatanyije nabo ryari ububasha butibesha bw'ibyanditswe byera ibyo mugenga wo kwizera n'imikorere bahakanye uburenganzira bwa papa inama z'idini abapadiri ndetse n'umwami ubwe ku byerekeye kugenga umutima nama mu bijanye
n'idini. Bibiliya niyo yari umugenga wabo, kandi ibyo yigisha nibyo basuzumishaga. Inyigisho zose n'ibivugwa byose, kwizera Imana n'ijambo ryayo byakomezaga abo bantu bimbonera. Igihe batangaga ubuzima bwabo bapfira ku nkingi z'umuriro, ubwo ibirimi by'umuriro byari biri hafi gucecekesha amajwi yabo, bagatwikwa. Rati yabwiye bagenzi be baziraga ukwizera kwabo ati, nimukomere ku bw'ubuntu bw'Imana, uyu munsi turakongeza itabaza mu Bwongereza, kandi nk'uko ngiringira ntirizigera rizima. Izina ry'Imana ihabwa icyubahiro. Ijambo ry'Imana ni wo mugenga w'abagorozi, siko biri. Undi muntu wese uzazana izindi nyigisho muramenye ntimukazamwemere, muzamusuzumisha ibyanditswe byera. Ba bantu bagenda batubwira batubesha ngo biri irakomeye, abo ni abigisha b'ibinyoma. Ntabwo Imana ishobora gufata ibintu umuntu adasobanukiwe ngo ibimuhe. Ibyanditswe byera birasobanutse. Naho ubundi reka mbabwire abantu b'Imana, twe kuje twikorera umutware baduhatira kugira gute. Mureke ibyanditswe byera bari byo bitubera iki? Bitubera umugenga wacu. Noneho ka gatabo n'ubundi turareba hano kuri iyi page n'ubundi ya 280. 280. Naho hari amagambo meza agaragaza uburyo umuntu agomba gukomera ku byanditswe byera. 280. Bo hari amagambo avuga ngo icyaha gikomeye Babuloni iregwa ni uko yateretse amahanga yose inzoga arizo ruba ry'ubusambanyi bwayo. Iki gikombe gishishana iha abatuye isi, cyerekana inyigisho z'ibinyoma Babuloni yemeye zikomoka ku kwifatanya n'abakomeye bo ku isi. N'inyigisho z'ibinyoma mu buryo butemewe n'amategeko, kugirana ubucuti n'isi, kwangiza ukwizera kw'itorero rishushanywa na Babuloni, maze ku ruhande rwayo naryo rikayobya abatuye isi rikoresheje inyigisho zaryo zihabanye n'ukuri. Kumvikana neza kandi gushitse kw'ibyanditswe byera, Roma yakuye Bibiliya mu bantu kandi isaba abantu bose kwemera inyigisho zayo mu mwanya wa Bibiliya. Umurimo w'ubugorozi wari ugendereye kugarura ijambo ry'Imana mu bantu. Ariko se ni ukuvuga ko, wenda katukarukira ngaha, ni ukuvuga ko abagorozi umurimo wabo ni uwo kugarura abantu hiki? Ni ukubagarura kuri Bibiliya. Muntu rero uzazana izindi nyigisho zidakomoka muri Bibiliya, uwo ni ukumutera umugongo. Umurimo w'umugorozi ni ukugarura abantu hehe? Ni ukubagarura kuri Bibiliya, ku ijambo ry'Imana. Ubugorozi ni aho bushingiye. Reka tugire n'andi magambo tureba noneho dusoze, kuko dufite gahunda ndende. Ahangaha tubundi turi ku ipaje ya 418. Buriya reka mbabwire, tugomba kuba maso mu buryo bukomeye. Niba twarakiriye ubugorozi, umurimo w'ubugorozi ni ukugarura abantu Bibiliya. Ntazagira umuntu n'umwe wongera kubazanira izindi nyigisho zidakomoka mu byanditswe byera ngo mubyemere, kuko izo nizo ziteje akaga kuri iyi si. Niba rero umurimo w'ubugorozi ari ukugarura abantu kuri Bibiliya, undi nawe akagerageza kuzana ibihimbano, icyo gihe azaba yakuyobeje, yagutesheje umurongo. Ahubwo ibyaritwa ni uko wakwisubiriye wari warahoze, kuko nabo barahimbaga, siko biri. Wo shikama muri Bibiliya, ibindi ubyihorere.
ngo ariko abantu benshi bizema amatwi ngo batumva uko kuri maze bagahindukirira imigani y'ibihimbano. Intumwa Pawulo atubwira gusubiza amaso yacu inyuma tukareba mu minsi yashize igihe kizaza ubwo abantu batazumvira inyigisho nzima. Icyo gihe cyamaze gusohora, abantu benshi muri iki gihe ntibashaka ukuri kwa Bibiliya kuko kunyuranye n'ubushake bw'abakora ibyaha n'umutima ukunda iby'isi, maze Satani nawe akazana ibishuko aherereye ku byo bakunda. Ariko Imana izaba igifite abantu bayo ku isi bakomeza Bibiliya kandi yonyine nk'urufatiro rw'inyigisho shingiro n'ipfundo ry'ubugorozi bwose. Ibitekerezo by'abanyabwenge cyangwa imyanzuro ya gihanga, itegeko cyangwa ibyemezo by'inama y'abakuru b'amadini, nk'uko ubwinshi no kudahuza ari nk'ibyo amadini bahagarariye ubwinshi bw'amajwi, si bwo bugomba gushingirwaho ku birebana n'ibyo kwizera kw'idini. Mbere yo kugira ihame cyangwa inyigisho iyo ari yo yose twemera, dukwiriye kubanza kwibaza niba bihuje n'iri jambo ngo uko niko Uwiteka avuga. Nidushaka ko turakiraho, reka Imana idufashe. Ibyo twagomba kuvuga ni byinshi byerekeranye uburyo abantu bagomba gukomera kuri Bibiliya bakayiziringaho hafi no kuyihambira ku nk'uko umuntu bamuhambira ku nkingi, kuko ijambo ry'Imana ngo abihambira abasomye ijambo ry'Imana bonyine niwe bashobora gutahura imitego y'iki y'umwanzi. Niba rero hagiye kuvuga ikintu, dukoreshe Bibiliya handitswe ngo, sibyo? Tubonye ko mu mubwiriza ngo iby'Imana bizahora witeka ryose ntibishobora guhinduka, kandi tubonye yuko Bibiliya ngo ari igitabo cyoroshe kugira ute gusobanukirwa mu gihe bamwe bakigira igikomeye. Noneho umuntu akaza akagucura ufuni na buhoro akabanza kukubwira ibintu bitaboneka mu byanditswe byera, iryo ni ikosa rikomeye. Umurimo w'ubugorozi ni uwo kugarurira abantu Bibiliya. Reka Imana idufashe tuyikomereho. Nibyo mbasabe na Yesu mu izina rya Yesu. Imfatiro zishenwe umukiranutsi yakora iki? Umuntu wese ukunda Imana yaceceka ate, akarebera kandi by'Imana byagabwe igitero, akarebera kandi by'Imana byagabwe igitero. Ubuzima butoshye.